Umusigiti w'inaha nta mashuri meza ahari kugira ngo abana bacu bakomeze bige icyarabu, bakomeze bige iyo bakomeye. Arahari ahubwo anarenze meza cyane. Urumva nagufata. N'abana baragenda bakigayo bakabayo bakabagaburira bakajya bataha muri vacances. Urumva nagukura mu ntuza muri Islamique nkakujyana ahandi. Mugomba gukurana umuco w'idini, sibyo? Bawo bavangiye rwose. Bawo mbavangiye rwose. Nani ko bimeze? Ndakomanga. Numva hafunga. Ubundi se ubwo ninde bafashe itegeko ryo kuhafunga? Ntago uzi umukobwa ngira aha ngaha. Uzaba ari umuntu? Wajya nta muntu urimo. Ndabona ya. Akubwo ninde ubu byutsa akomangira abantu muri iki gitondo? Kararisa. Kararisa. Ninde ubyutsa unsakuriza? Uri hano washana umfungurire. Izuba ryandengeyeho ndi kumwe n'abashyitsi. Wari umukozi washana. Yampaye. Se ni wowe ubyutsa unsakuriza? Umva rero nkubwire washyano ry'umukobwa. Tugende ibyanyu murabivuga. Urebe ukuntu duhejeje mujye hese. Mujye. Muruva mu nzira. Bigira abashyitsi mbere. Nese mwinje uri kuvuga ngo mwinjire mujye hese. Mu rugo. Ufite ikibazo ushaka niko yo mukobwa. None hano si wanjye. Hano si wanjye. Nta soni ufite ngo ukambaza ngo nje ngo ndukwande. Akubwira kubaza mama. Anje. Kuzi ko ari hariya ava mu nzira. Ikigero kwitambukira. Aso. Ikigero kwitambukira. Cyana by'ubu ngubu ushaka. Sinjya mbabwira uzagasuzugura agira. Sinjya mbabwira kudafata indero. Nta soni ngo we. Ngwino hano uzamunkosore. We cunga sana. Uzamunkosore. Cunga sana. Nese mama ibyo wakoze ntabwo bihagije. Ndakubwiye ngo cunga sana. Ndavuze ngo azakunkosorere. Uriya ni sheri wanjye noneho. Sheri nyereka icyumba. Ngwino hano ngwino ni karibu mu nzu. Dore n'abana ngabo. Ibyo bareba wirebe. Ubamesera umva nzabona umwana ujya kwigatamba n'umwenda. Umeshe imyenda kabiri ku munsi. Ono wadogo wako. Jya gukora ibyo wakora. Kandi uyu munsi wadutekera ifiriti n'inyama n'umuceri. Ntabwo nagira vuba kubihaha. N'umureti. Kosa shiri. Karame. Hano kumbona hamwe hangiritse. Dore ntumbaze n'iryo shyano rihasenyagura nanjye mbona byasenyutse ntumbaze nimba ari icyuma hashyira. Nimba rirasora sumbaza ibyo ari byo. Ariko ntacyo ndahita mpavugurura. Nuko hakora nyine hakaba hazima. Ndabona umuntu yanahagwa akahavunikira. Niko se mama, reka nkubaze. Ko bose babishuka bamara none uje kwica ndera. Bishe bangahe? Use nakurusha kumenya umubare. Nose wowe uri igiti ntagura umuntu. Yo ni tabia mbaya. Nta nderagira. Nta nderagira niko yabaye. Ahubwo shakira abana icyo barya batabwirirwa. Gira vuba vuba none agasubira mu kazi kawe. Ariko muri bayigira ibiki? Reka nkwihorere. Ubonye uhigima. Aza kuri kubwira mu kanya. Sawa. Hauna adabu kando. Anjye sindi igicucu. Ko gusuzugura nk'imbwa iryana warangiza ukambwira ngo ni umukobwa wawe. Ari umukobwa wanjye rwose. Nta ndero mwamuhaye rero. Hoya none se nta ndero ni nimwe. Oya niko ameze rega burya abana b'iki gihe rero iyo uri mukase ukanamwigisha ikintu cyose ukoza agifatamo ko ari kibi. Mubwira byo nibyo rero. Mwihorera ariko uzamunkosorera uzamushyira ku murongo. Nange rero mpamvu akavuga amagambo arimo uburoza abana banjye bumva. Nta soni. Niko yabaye. Batatinyaga se no kubivuga imbere ya se. Nta hadabu nyina. Ntayo atandogo sana kabisa. Umwana utararezwe na nyina niko ameze. Ariko ntukwihangana ntabwo. Nta kibazo kirema. Umva sha. Ntabwo njye kiriya kiguru kiriya gikobwa ukuntu gifite umutima mubi. Ariko umukobwa we. Mucirinde rero. Nababwiye ngo nanga ntimuhazi. Si bari kubyumva se? Kubyumva mama. Icyambere mubanza kwirinda n'ikiriya nicyo. Urumva? Kandi uriya mukobwa wowe hariya hari icyumba cyawe nawe. Kade, hari icyumba cyawe uzajya uraramo. Kararisa azajya arara mu gikoni. Mu gikoni aho atekera niho azajya anarara. Utangiye kumumenyereza abana banjye ntazabavunishe. Kandi nta n'umunsi n'umwe nabonye mwambaye ikamambiri itogeje cyangwa urukweto, mujye mumushyira bimese. Kandi nta no kuvuga ngo inkweto zanjye cyangwa imyenda yanjye yanayikozamo. Reka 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 reka. Ako mama njye nshaka kujya ndana nawe. Oya, uzajya kurara mu gikoni? Nta kibazo. Reka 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 reka. Byose ni ibiki urimo? Ahubwo mama njye turi kumwe. Njye nzagufasha. Urashaka gufata no muri salo yemerewe kuhagera. Igorata wowe. Wowe rataganza wowe. Kandi azajya bagaburira. Ajye baharuka abanje kubijyaho. Ntimuzajye ibiryo n'umusore umwe atabiriyeho. Yatumara. Kuko nabonye mbesha mfite umutima mubi. N'ikindi ndetse nza nkemura ikibazo. Nzashaka umukozi. Akose umukuru. Ariko nubwo twatumuregeshejwe. Ese umukozi yazajya aze gukora iki? Kandi kiri hariya. Badashaka kuzapfa kukijyana mu mwuga nacyo kikazareba ko aricyo cyazimarira. Akakijyana kikiga guswa cyangwa no kudoda. Ariko umukozi tuzamushaka nyuma. Tuzamushaka. Shira amazi muri dushe mbanza niterereza. Ahubwo nashaka kukwereka iki nicyo cyumba cyacu kiri hano. Ni icyacu nyine. Ari nacyo cyawe nyine. Kereka abana aho barara. Uhaguruke njye kubereka aho buri mwana aho watinye kuwagera. Menye ko numuraza mu gikoni ndamukurikira. Ahubwo wasaze. Haguruka cyane. Cyane gira vuba tugende njye kubereka aho muzajya murara. Mu gikoni. Mu gikoni nye. Kararisa. Kararisa. Ariko ubwo uracyari mu byondo gusa mu gitondo. Mama mwasohoye byinshi bagira ngo muri abarwayi bahora barya buri kanya bandikiye yuko bagomba kurya. Niba turi abarwayi. Nese kuri kumbaza ngo sindayarangiza kandi uyasohoresha buri kanya. Ubu imyenda nagusigiye kumesa ku mugozi hariho umwenda n'umwe. Nese nari gufura gute kandi ndi koza amasahani adashira mu rugo. Amasahani babaza kuva mu gitondo kugeza izi saha saa 8. Kandi uwo mukobwa urananiye. Zanyica. Ariko reka nkubwire, urakoze ibiryo mu kanwa cyangwa ku munwa. Ari uko iyo myenda nyibona iyi migozi yose yuzuye imyenda wayimesha. Tanza wakoze iyo myenda nawe. Tanza. Sana hari iyo myenda uhereza. Akambigira vuba nyine. Bakarisa. Akira ino myenda. Kambe nambe. Banze here kwipanga. Nshaka kuyambara mu kanya kandi vuba vuba. Urumva wansana. Gira vuba vuba se nyine. Wese kandi ninde ukuntu. Ngwino ukore ibyo ngibyo ubanza ukore ibyo ngibi. Ngwino hano. Inyoko. Banguka ngwino umese ipantaro vuba vuba. Bakavoma. Iwe muyobo. Bizimana ndakubonye rwose. Wanshakaga. Nasaze nataye umutwe pe. Bite se? Bite. Ubu rero ikibazo mfite. Ni amahoro. Byanyobeye. Amahoro yahe muyobo. Ko noneho nagiye kubona nkabona mukadata ahingukanye n'umugabo we n'abana be babiri. Banesheje umutwe muyobo bangeza aha. Uruhinja ruraca ngo karari ngo nda boxer zanjye zimesa undi ngo ndi sahani mbese nayogeje yose barayahurutuza mu kabati bakayazana ngo ni nozi imyenda imeshe muyobo narushye harani kwa data narushye. Oya icyo kibazo ndagikemura rwose. Harya ni hano hafi yo kwa Nonse neza aho hepfo muri ya miryango aho rwose. Ibyo biroroshye ngiye kubyandika ariko mbere yo kubyandika simbona ukuze karari. Simbona haramenye ubwenge. Naramenye. Waramenye ubwenge. Nagira ngo sinamutwumva. Icyo kibazo ndagikemura. We ntugire ikibazo. Ndagikemura. Nibyo nshaka muyobo. Bave mu rugo bagende. Simbona umaze guca akenge. Hano kuri. Wewe ibyo byose ndabikemura rwose ntibagira ikibazo. Ariko ndabona ntusigaye uzi ubwenge se. Ahubwo Nk'ubu ariko nta urimo twumvara. Ntabwo nk'ubu njye nawe turengeye hariya. Tukareba uko twigenza, hari ikibazo se? Tukareba uko twigenza. Siko ndabona n'uburyo nyandika neza kandi nkagikemura. Igitabo se turagisinyiramo hariya? Niryo tegeko? Ariko ntukajye uba umwana. Ntukajye uba umwana. Umva nkubwire muyibo, uzi? Ndabona wowe ufite ibindi wishakira kandi ngiye Kararisa ndagenzwa n'ikibazo cyanjye. Nimba wumva ko kikunaniye, egerayo nzakikemurira ngiye Kararisa. Nzakikemurira ndabishoboye. Yego. Yakaragasha. Yakarage. Ntabwo uzi ko ndi umuyobozi. Ntacyo nzakemura. Hoshe. Singiye kuzahora nkorera ubusa nkorera ubusa. Eda yereka njye.